itangazo rivuze iki ravuze ngo nuko uwiteka ngagiye kohereza ngo nizo akazimire inzoka zimire ntago nzi niba inzoka zizava mu ishyamba ariko nuko uwiteka yavuze yaravuze ngo agiye koreza inzoka zimire ngo zizabarya ngo kandi ubugombozi bwazo muri mati ubugombore ubumara bwabwo nta muntu numwe uzabuvura mana arambwiye ngo igiye gushyirukura habona ntago nzaho wicaye sinzi ibiro runaka ukoreramo sinzi itera uriho ariko imana igiye gushyirukura habona icya kabiri ibyorezo bisa nk'ibigiye kuba byinshi cyangwa se kimwe cyo hari ukuntu tujya guterwa ariko icyama ukumva kandi ukumvira imana yaguha umugisha imana itujya imana yambwiye ijambo rikomeye irambwira ngo mbwire buri umwe wese uzumva yuko igiye kumugeraho kandi izaza mu buryo butandukanye hari ubwiherutse kuzamo ntabwo ari bwo buzazamo hari inzira iherutse gucamo ariko ubutaha ntabwo ari bwizanyuramo ma zizi abavuzi abarwayi nta kibazo ntabwo bibareba ese abavuzi bo bakora iki kugira ngo uyu mujinya w'imana utabacanirwaho zaburi nshya ndabasuhuje bakurikiye zaburi nshya muri kano kanya amahoro y'imana n'abane namwe nitwa Sabyeza Pamphile nagira ngo twakire umutumirwa dufite uyu munsi adusuhuze ibwira kugeza buri cya kandi anatubwire ikiri ku mutima we urakoze nitwe Ngabire Rusi mu Kristo ku itorero rya DPR kimisagara kuri paruwasi Mukove ndi mama w'abana batatu ngeze hano kuko ubutumwa bw'Imana ishyize ku mutima wanjye Yesu aduha umugisha hanyuma tukagira ngo tugwe ikaze kuri zaburi nshya ariko mbere ya byose yuko twakira urabanza usenge hanyuma kandi ufite ijwi rito cyane ntabwo nzi impamvu uraza kutubwira impamvu ufite ijwi ritoya hanyuma kubera ko ufite ijwi ritoya uraza kuzamura mikoro yawe ikwegere cyane murakoze noneho ndumva twatangira dusenga hanyuma tugakomeza nivuga butumwa dufite data mu izina rya Yesu mani ishoboye mani itureberaho tutareba imana yavuze ijambo rikomeye mani yavuze ko izabana n'abera ikagendana nabo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti umucyo utumurikira ku manywa na nijoro ibendera ridutwikira uko bwije n'uko bukeye isoko y'amazi amara inyota ubuhungiro bw'abakiranutsi Uwiteka waducunguje amaraso y'igiciro we wavuze ngo nihabeho hakabaho tubayeho ku bwawe Uwiteka wakize neza tugushimiye imirimo myiza wakoze tugushimiye niyo wakoze uyu munsi tugushimiye n'izakora hazaza byose dukusanyiriza hamwe turavuze ngo wakoze kutugirira neza no kuturinda n'uyu munsi urawuduhaye rero utugirira umugisha mwinshi duhaye ihirwe ryo kongera kugera kuri zaburi nshya bibaye ubwa mbere ariko wowe witeye ko uyu mugambi wari uwuzi twebwe twatungurwa nk'abana abantu ariko uri Imana itagitungurwa n'ibintu iminsi tugushimiye uyu munsi mwiza uteretse imbere y'amaso yacu tugushimiye agahekeza uduhaye tugushimiye kutwitaho iminsi yose utwemere rero ijambo rigiye gutambuka imatwi yacu ribe nk'imbuto iguye mu butaka bwera kandi bufumbiye mu izina rya Yesu haleluya turakunezerewe turakwishimiye tuvuze kwera kwawe mwuka wera manuka imana ibane natwe urakoze Kristo kuri mu ruhande rwacu kandi umubisha ari ntawe dusabye dushima izina rya Kristo Yesu mu izina ryawe dusenze twizeye amen ya kadutangire ubutumwa tugiye gutanga buri mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya mu bice 8 n'umurongo waho wa 17 n'uwa 18 abari hamwe natwe badukurikiranye abanyarwanda hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye munyemerere buri umwe wese yumve kandi yumvire akuremo ibye
imana ibahe umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu mutwe ijambo ravuze ngo Imana ihinyuza abavuzi bavura ibyaha babica hejuru. Imana iduhe gukizwa cyangwa se kimwe cyo gukiranuka. Bibiliya cyangwa se umwanditsi w'ijambo yaravuze ngo Imana yonyine ntabwo ari umuntu. Ngo Imana ngo igiye guhinyuza. Ushatse kuvuga Imana ijya guhinyuza hari byinshi bisa nk'ibyabaye bitari mu mugambi wayo. Yaravuze ngo igiye guhinyuza abavuzi bavura ibyaha babica hejuru. Ntabwo nzaba ari bo, ariko Imana yarebye mu mutima kandi iramenya. Iravuga ngo igiye guhinyuza abavuzi. Ntagara hari abavuzi bavura kwa muganga, hari n'abavuzi bavura indwara zitandukanye, ariko ibyo ntago ari byo Bibiliya yashatse kuvuga cyangwa se ibyo Imana yavuze. Yaravuze ngo igiye guhinyuza abantu bavura ibyaha babica hejuru. Kuvura ibyaha babica hejuru ni ukuvuga ikintu kitari ukuri kandi uciye ukuri hejuru. Munyemere rero dukurikirane cyangwa se twumve icyo umwuka abwira amatorero. Imana iduhana umugisha. Reka dusome ijambo turimo. Riravuga ngo dore ngiye kohereza inzoka z'impiri muri mwe zitagomborwa zibarye, niko Uwiteka avuga. Uwo ni umurongo wa 17 mu gitabo cya Yeremiya. Umurongo wa 18 uravuga ngo ye baba we, itama ihumure ryo kumara umubabaro umutima wanjye urihebye. Imana itugirire neza. Iryo ni ijambo ryamanukiye mu mutima wanjye ndibwiwe n'Imana. Mwuka wera arambwira ngo ndibwire buri umwe wese uzaryumva. Irambwira ngo ntangarize isi yose, ntago ari igihugu kimwe, si umunyarwanda, si umuzungu, si uvuga icyongereza, si uvuga igifaransa, si uvuga igiswahili, si umukongomani, si umutanzaniya. Irambwira ngo mbwire buri umwe wese wabashije korosa ntashyira ukuri ahabona. Imana irambwira ngo mubwire ngo agiye guhura n'akaga. Bibiliya yavuze iki? Yaravuze ngo ni uko Uwiteka ngo agiye kohereza inzoka z'impiri ngo zizabarya, ngo kandi ubugombozi bwabwo nta n'umuntu n'umwe uzabugombora. Umurongo wa 18 uravuze ngo ye baba we, ngo itsama ihumure ngo umutima wanjye urihebye. Imana itugirire neza, kandi Imana iganze muri twebwe, kandi Imana iduhe kuyimenya by'ukuri. Ntabwo nzaho wayoboye, icya kabiri sinza wabwirije, icya gatatu sinza ubutumwa watanze, ntabwo nzi inzira za uburyo zagenze. Ariko Imana yavuze ijambo rikomeye, iravuga ngo ije guhinyuza ngo abantu bavuye ibyaha babica hejuru. Ntabwo nzi uburyo watambukije mesaje Imana yaguhaye, sinzi niba waraciye hejuru, sinzi niba waroroshe. Icya kabiri ntabwo nzi neza niba ukuri kwari mu mutima wawe nk'uko Imana yakuguhaye wagukiza ahabona. Itangazo rivuze iki? Ravuze ngo ni uko Uwiteka ngo agiye kohereza ngo n'inzoka z'impiri. Inzoka z'impiri ntabwo nzi niba inzoka zizava mu ishyamba, ariko ni uko Uwiteka yaravuze ngo agiye kohereza inzoka z'impiri ngo zizabarya, ngo kandi ubugombozi bwazo muri make ubugombore ubumara bwabwo nta muntu n'umwe uzabuvura. Yesu atugirire neza, kandi aduhe gukizwa by'ukuri. Imana iduhe gutunga imitima iboneye. Icya kabiri, Imana iduhe gutunga imitima ivugisha ukuri nk'uko kuri mu mitima yacu. Imana ituganze, kandi Imana iduhe kugwiza imbaraga zivugisha ukuri. Uwiteka atugirire neza. Imana irambwira ngo mbwire abantu bose ngo nibashyire ukuri ahabona, ngo bareke korosa ikinyoma, ngo ahubwo bakwize ukuri kugira ngo kuganze mu isi yose. Yesu atugirire neza, kandi adutabare. Biragoye kuba watumwa n'Imana aho kugira ngo uvuge ukuri nk'uko Imana yakugutumye.
wowe ukumva urashaka gusa nk'uworosa ukuri ntikugaragare kugira ngo nuwitinye amaso y'umuntu tinye uwiteka kuko ni ufite ubugingo bwawe cyangwa se ni ufite agakiza ke mu kiganza cyawe afite gukora none ahangaha uwiteka yavuze ngo nihabeho habaho yavuga ngo umuntu naveho akavaho Imana itugirire neza rero itangazo ryanjye ryavugaga ngo vugisha ukuri Niko Imana yambwira ambwira ngo nimuvugishe ukuri cyakabiri muve mu byaha mugandukire Imana kuko Imana irashaka ubugingo kurusha uko wibanda mu butunzi Imana irambwira ngo watunga ibintu byinshi ariko bikarangira nta bugingo kabiri ubasha kubutunga ariko bikarangira utaburiye Mani tugirire neza Mani irambwira ngo nimuve mu byisi cyangwa se muve mu bintu byari babase kugira ngo mubashe kugandukira Uwiteka Uwiteka arambwira ngo hari abantu yabwirije ngo muri mwisi nta muntu n'umwe utarumvishije nta n'umuntu n'umwe utarabwirijwe buri umwe wese yarabwirijwe kandi arumva imitima yanyu ngirushijeho kwinangira ngo nico gituma Uwiteka ngagiye guteza inzoka zimiri ntago nzi ukuntu inzoka zimiri zizaza ariko niwumvira ijambo niwinangire umutima wawe uwerekeze ku Uwiteka kuko ni uzi icyo gukora Imana ituganze kandi tugirire neza kandi duhe gukizwa by'ukuri Imana iduhe kuvugisha ukuri turi mu bantu bakomeye turi mu bantu boroheje turi mu bantu bakenye turi mu bantu bakize nuzagende uvuga ngo wirengere oya Imana itakurengeye nta na kimwe wakigezeho bishatse kuvuga iki hari igihe abantu twakomeretse dukomeretswa n'abari kutwomora kandi ntibakatwomoye niyo mpamvu Imana ivuze iravuga ngo igiye guhinyuza abantu bomoye ibyaha babica hejuru Ni byiza kubwira abantu iki Imana igukize ku mutima ariko mbere yo kuvuga iki Imana igukize ku mutima banza uvuga icyo umuntu ari cyo Nago basha kubwira umuntu ngo ninzobe kandi ari igikara nago byakunda icya kabiri kubwira umuntu ibyiza kandi uzika twikiri ibibi ntago Imana ibikunze Imana itugirire neza kandi Imana iduhe imbaraga zo kuvugisha ukuri kuri ko mu mutima yacu kandi niko kuzagera gute niko kuzatubatura urumuvuga butumwa urumunyamashengesho urumushumba uradushumbye ni byiza urumuyobazi runaka Imana irashaka ukuri kuri muri wowe ibintu nibyo igihe gitoya bikarangira ese ubugingo bwawe burimo kwerekera hehe cyangwa umugambi wawe urimo kuvuga iki ariko umva ukuri ku ijambo Mana yavuze ngo igiye guhinyuza. Ntabwo nzabizahinyuza bari bo. Ariko nuko nguko Imana yambwiye. Irambwira ngo igiye guhinyuza abantu bavuye ibyaha. Babica hejuru. Mbere yo kubona icyiza. Banza winirure ngo mbese njyewe ndagikwiriye. Ese umutima wanjye uri amahoro kugira ngo wakire. Ese ubugingo bwanjye Imana irabubona. Imana tugirire neza. Bibiliya yavuze iki? Iravuze ngo bazabona isano. Abavuga ngo iravuze. Itavuze. Imana tugirire neza. Kandi kitwambike imbaraga zo gukiranuka no kugira ukuri. Nkuko kuri mu mitima yacu. Witinye umuntu. Tinye Imana yaguhamagaye. Nize iki zakora mu buzima bwawe. Imana ituganze. Mana arambwiye ngo igiye gushyira ukuri ahabona ntago nzi aho wicaye sinzi ibiro runaka ukoreramo sinzi itera uriho ariko Imana igiye gushyira ukuri ahabona icya kabiri ibyorezo bisa nk'ibigiye kuba byinshi cyangwa se kimwe cyo hari ukuntu tugiye guterwa ariko icyama ukumva kandi ukumvira Imana yaguha umugisha Imana itugiye Mana yambwiye ijambo rikomeye yambwira ngo mbwire buri umwe wese uzumva yuko igiye kumugeraho kandi izaza mu buryo butandukanye hari ubwo iherutse kuzamo ntago ari bwo buzazamo hari inzira iherutse gucamo ariko ubutaha ntago ari bwizanyuramo Imana itugirire neza kandi duhe kuyumvira duhe gukora ibyo ushaka Imana ishimwe kandi Imana iduhe kuyigandukira no kuyubaha no gukora ibyo ishima n'ibyo ishaka
usabura umwe wese ahari yiyinire kandi yisuzume avugisha ukuri nkuko kuri mu mutima we icya kabiri ko ari byo gukiranuka kuko akaga n'amakuba akagusatira ariko Uwiteka ari mu ruhande rwawe yakagukiza hari ibibazo bike nifuzaga kukubaza ego izi nzoka z'impiri zoherejwe kubera ko abantu bomoye ibyaha babica hejuru abavuzi ego hanyuma zizi abavuzi abarwaye nta kibazo ntago bibareba ese abavuzi bo bakora iki kugira ngo uyu mujinya w'Imana utabacanirwaho icyo bakora no kuca bugufi bakihana kugira ngo umujinya w'Imana utabageraho abo bavuraga bo biraza kugenda gute abo bavuraga Imana ni nizo ku nizo muri mitima yabo kuko iyo wakomeretse ugeze imbere hari igihura n'umunaka kubwira ngo impori yutamubonye urakomeye urihangana wowe ubwawe ubasha guhura n'unda akakubwira ngo impore ngiyewe twahura ntumbwira ngo ni impore ariko nshobora guhura n'unda akangira imbabazi akambwira ngo impore ibi impamvu mba numva biteye ubwoba ni jambo Imana ivuze yarigeze yarivuga igihe yarivugaga kwa Yeremiya rero ibyakurikiyeho abo Imana yabwiraga cyane bari abatambyi bari abahanuzi bari abantu bo mu nzu yayo by'umwihariko ariko umuntu waba warasomye iki gitabo cya Yeremiya cyangwa agasoma igitabo cy'ibyo ku ngoma kuko n'ubundi byose ni Yeremiya wabyanditse ibyo ku ngoma n'abami hari ibintu biteye ubwoba babibamo yego Imana akoresheje Nebukadineza aradusenya Yerusalemu ariko urupfu yishema abatambyi n'abandi bantu bakoraga mu nzu y'Imana ruteye ubwoba ku rutwa abantu batekereza kuko Yeremiya yavuze ibintu ntibigeze babyumva ndetse ntabwo nshaka kwigisha amateka ya Yeremiya ariko biba biteye ubwoba noneho umuntu utazi ibyakurikiyeho ntabwo abyumva kuko hari umuntu ushobora kuba yumvishije ijambo akumva n'ubwa mbere cya mbere isomye muri Bibiliya cya kabiri ntazi n'ingaruka byagize ubu bisobanuye ko umuntu Imana yatumye akavuga ibintu nabi ari bwihane ku Mana cyangwa bya bintu ahubwo arajya kubivuga ni ku Mana kuko Imana niyo yamutumye yego maze kumutuma wenda urugero Imana ibasha kukuntumaho ikambwira ngo ninze nkubwire ngo ni wo waturi cyarunaka wakoze none nakugera imbere sinkubwira ukuri nkuko kuri nkahangwaho n'umwuka wo kuvuga ngo ibyiza biraje kandi ntabihari ngewe ntumwe kukubwira ngatura iri jambo ndihabwa ntago nari hero abiga kugice sinari hero abakristo nabakozi b'Imana bivuze ngo nabakuze Imana ishobora gutuma ikaba yarabatumye bagakora ibyo bishakiraga gukora ntibakore ibyo Imana yabatumye wango igiye kubateza inzoka z'impiri zibarye nese ngira ikibazo gikomeye Imana ibwira Ezekiyeli aramubwiye ngo nimbwira umunyabyango gupfa kuzapfa akihana akava mu byaha bye nzamubabarira yego ariko nimubwira ntiyumve azapfa azize ibyaha bye wowe muhanuzi natumye nta kibazo zaba ufite uzabwije ubugingo bwawe ariko wanapfuye azize ko atumvishe hanyuma aba bavuzi katuvuge mu mazina yabo aba bakozi Imana Imana yatumye kuburira abantu ngo bave mu byaha ntibabikoze kandi abantu baracyabirimo bivuze ko byanze byemeye bazabipfiramo bazapfira muri ibyo byaha aba bantu bo turakora iki kuko byanze byemeye bibirava ngo ubugingo bukore cyane bwo buzapfa yego ubugingo bwakoze icyaha Imana itumye pamfire kandi itanga urugero
ariko ngo mbwire buno bugingo ngo buve mu byaha icyo bikora mpita mbubwira ibindi bintu bibahesha amahoro yego ubu bugingo buraza kurimbuka nubwo ngiye uyu munsi Imana wowe yatumye ku bantu bameze gutyo batumwe bari abantu bagomba kuburirwa bo biraza kugenda gute uyu pamphile Imana atumye ntabivuge asubireje gusobanura ibyo bintu by'ukuri cyangwa agiye pfuka imbere y'Imana yibwire ngo mbabarira naracumuye ariko bihwane izi mpunyenye mfite kuri aho hanafuka imbere y'Imana bwa bugingo wagombaga kurokora kubwo buracyari mu rujije kuko none Imana yabatumyeho kuko bashaka ko batari bazi bibi ingaruka zizababaho kubyo bari barimo nyamara ngiye pamphile kuko numvisha ubutumwa Imana igutumye nkahita mfuka nk'abantu Imana urabizi nyine manitse amaboko mbabarira ariko babantu nagomba gukiza sinabakijije ibyo biraza kugenda gute wagomba gukiza ntiyabakijije nagomba kubaburira akavuma bya sinabikora mbica hejuru tuvuge ngo ukiriho ukiriho afite chance cyangwa se afite amahirwe yo kugirirwa imbabazi n'Imana kabiri wa wundi womowe ni nacyo gitumye Imana imanutse ivuga ngo igiye kuvura muri make iyo ubwayi ivuze ko igiye guhinyuza nimara guhinyuza izagaruka yomori donc abaganga ba mbere barabyishe igiye kwiyoherereza abandi ba kabiri babikore neza nizo mpunyenye nafite gikomeye kuri ubwo bugingo bwagombaga komarwa ntibyakora niyo mpamvu hamanutsira ijambo rivuga ngo Imana igiye guhinyuza nimara guhinyuza mu mugambi w'Imana harimo kugira neza harimo ubutabazi Imana iracyafite imbabazi zo kugirira neza abantu baje bayisanga aba bakomeretse yego bishatse kuvuga Imana iracyafite icyomoro cyo kunyomora nawe kakomora hanyuma yemwe abatumwe komora ntimubikore iki ni gihe cyo gusaba imbabazi yego kandi bibiri ravangwa nimwumva mukumvira kuko kumva ni kimwe kumvira ni ikindi muzarya ibyiza byo mu gihugu yego ariko abantu nibumva ntibumvire nani magambo bazaba bagome cyane inkota y'Imana izabarya cyane ntabwo ari ibintu byoroshye kwa abantu batumwe mu buryo butandukanye hakaba niho n'abantu Imana ituma ariko ikabatuma ibintu mu mvugo zabo bavuga ko bikomeye ndetse bakanga kubikora ku mpamvu nyinshi ndetse bo urumva ntibigeze banomora babica hejuru baranabyihoreye kubera kwanga ntiteranya kubera ibintu byinshi ibi ndabivuga ahari nishyize mu mwanya w'umuntu ufite urwego runaka hagarariye bizagenda gute kuri bo kuko yatumwe n'Imana ariko rwigahagarariye ni runini rusa nkaho rwamugoye ubwarwa kavuga ngo urwego ndiho nimvuga leta iraza nje wiramfata kubera ko reka mbivuga mu mazina yabo hari abantu bakora ibyaha bakora banga no kumvira Imana akenshi basa nk'abashaka kurengera kwirengera ababo biraza kugenda gute bibiliya yavuze ijambo rikomeye avuga ngo ntuzigere utinya umuntu wica umubiri ahubwo uzatinya uwica ubugingo njyewe nkutinye nta kintu uri buntware kuko ntago ufite imbunda ngurandaza cyane n'abatubanjirije bagiye bazira ukuri sibyo nta wigeze ahagarara mu kinyoma ngakigwemo bishatse kuvuga iki urwego waba uhagarariye runaka urwo ari rwo rwose ntabwo rwatuma nkutinya njyewe nihaye urugero kuko njye Imana intumye njye nitangeho urugero Imana intumye ikambwira ngo jya kwa Pafiri umubwire iki n'iki ntabwo nagutinya nawe nasanga urambitse pistoli iruhande rwawe ntacyo nawe nakubwira kandi asa nta kibazo
ariko ni nacyo gitumye Imana isa nkibabara cyangwa se isa nkigira ifuhe yo kuvanga y'ubwayo bishatse kuvuga ngo abantu ntago bavugishije kuri nkuko kuri mitima yabo aho wowe wumvitangazo niho uri bugire gute niho uri bukirire nta ukizwa mbere yo gukira kabiri kimwe nta ukizwa nyuma yo gukizwa aho umuntu yumva impanda cyangwa se ijwi rimubwira ngo nahindukire ni ahindukirira nuko nguko hari ijambo uvuze ngo ntabwo umuntu ndi bumutinye kuko adafite imbonda ariko noneho ushobora gusanga reka mfate urugero rworoshye ntihagire umuntu nyumva nabye hari inkuru iriho cyane mwitangazamakuru y'abaturage ngo nababonye nabo mu idini rimwe n'abadivantiste n'abagitwe hari ku buhanda ndahazi izo nkuru nazibonye mwitangazamakuru cyane zicire hirya no hino ni zimwe mu nkuru ziri kuvugwa cyane mu Rwanda zivuga ko banze ibi bintu byose bigendanye na COVID-19 bavuga bati barerekana ibitabo byinshi basoma nabibonye bavuga bati iki gitabo kiniki kiravuga cyaratubwiye ko ibi bihe bizabaho bafashe imizire zikomeye ariko kimwe mu bintu baho bikomeye iyo abakristo bageze ku rwego abayobozi babo b'amatorero barabigarama hanyuma niba pamfiri mbonye wowe wahagurutse ukavuga ibintu ariko nitoro rya bureka kwigarama urumva n'igihugu kira kwigaramye ubaye gicibwa ubaye ikindi kintu banakweretse ko ari ubuyobe utumva ibintu by'Imana ahubwo wakabije ngewe pamfiri ntabwo nzagira ubwoba ese ni nyirugo wasimvuga uko kuri bwo Imana ikanyica ntabwo izaba indenganyije uvuze kuri Imana ikakwica oya ahubwo ni nanga kukuvuga kubera ko nyine mbona n'uwa mbere yabivuze ibyabaye bamuhinduye umusazi baravuga bati aba bantu barayobye aba bantu baravangiwe imvugo zisa gutyo kugeza ubwo ibi ni ibintu biriho nago ingero nyishana mu Rwanda ntabwo ngewe ntabwo ngira ubwoba Imana irabizi ibyo ntinya Imana ibyo ntinya irabizi byonyine hari amakosa abayoboye amatorero cyane kuko bumva nibo ba responsable kuri twebwe dutumwa yego uravuga ibintu agahita ajya muri leta akakwitakana akaba tuye umuntu ntagari uwacu hanyuma niba bibaye ku muntu wa mbere bikaba ku muntu wa kabiri Imana nantuma bwa gatatu nge kuko ndibuze kuvuga wa mbere mbonye byamubayeho kuko ashaka kutakwica bashaka kutakwica ngo upfe ariko bakakwica mu bundi buryo ubwo aba bantu baraza kugenda gute ese ntabwo Imana yakagize impuhwe ikarengera bene abo bantu bitewe n'ubwoba navuga akantu gatoya Imana ihamagara Dawidi akajya kwa Sawuli ntabwo yatinye Sawuli kandi amaze kugerayo yabonye imbuzi ari we Yonatani noneho icyatumye Imana imuremera Yonatani nuko yari azi ko kwa Sawuli hariyo umutego bishatse kuvuga ngo niwumvira Imana ntabwo Imana izareka kugwa mu rwobo kandi wayumviye uburyo ki wakoramo bwose Imana ifite ingabo izakurokoresha kandi ukarokoka sinzi nibyo mvuze mbyumvishije bishatse kuvuga ngo ukuri kwawe kukurange kuko ukuri nta mugayo ugukurikira ariko ikinyoma gikurikirwa n'iki n'umugayo n'urubanza mbese ibintu by'iyi mvugo yo kuvuga ngo Imana irakubwiye ngo ibintu n'umweru byita umweru kuko Imana yabyise umweru abantu bashaka baba batabyita umweru wenda bafite irindi zina babyise nibanga kubyumva nta kuntu uzumvisha abantu buri umwe wese afite ugutwi yego
kandi umwanditsi wa Bibiliya yarafite yaravuze ngo ufite ugutwi niyumva icyo umwuka abwira iki amatorero bishatse kuvuga wenda impumyi ikoresha amaso kandi ntago twese dufite ubumuga bwo kutabona cya kabiri ntago twese dufite ubumuga bwo kutumva Imana yagusigiye akayira kazakurokoreramo Imana ifite uburyo izagukiza nanjye ikankiza ifite ahantu iri bukurokorere urakoze ariko mbere yo gusenga nicyo wowe cyakumaza ubwoba kuko iyo urebye abantu benshi impamvu bomora ingoma bazica hejuru mu byo njyewe mbona nshobora kuvuga hari ababizica hejuru bitewe n'ubwoba bwo kubona umuntu agatinya hari abazica hejuru bitewe no kugira ngo babone indamu hari n'abazica hejuru kubira ko icyo kintu kitagifatwa nk'igikomere donc cyabaye ahubwo nk'akarango k'ubwiza sinzi muri sosiyete abantu basigaye babona ibyo bintu byose ari akarango k'ubwiza aho kugira ngo bibe ndagurugero kwanga iki kintu cyumvikana kandi kuvuga ibintu byo mu mwuka umuntu n'umwe mwuka nashaka kumva ibyo mvuze nago tayabimenye amaribori abantu bamwe bafata nk'akarango k'ubwiza yego ariko ni indwara y'uruho umuntu yabyanga yabyemera amaribori kuri bora barabyegera handirimbo za kera nyinshi ziririmba ngo umubiri ngo afite umubiri wari boye kuko kera batari bazi babagabo ntabwo ari umubiri wagiye uzaraho utuntu tw'utubara twiza twinshi kuntu bayifataga nk'akarango k'ubwiza ariko mu by'ukuri aho iterambere riziye bigaragara ko kuri bora cyangwa amaribori ari uburwayi urumva abantu batatu babushijwe ntabwo bose bakoze iby'Imana batumye mu by'ukuri ariko bayobejwe n'impamvu zitandukanye ni iki wowe kikubashisha gukora kuvuga iby'Imana ikubwiye utitaye kuri izo mpamvu eshatu kuko zirahari kandi zirakomeye hari ibintu nkunda kukibaza abantu benshi bambwira ngo Imana yabatumye hari ibintu Imana ituma abantu ariko ugasanga biravuguruza ibyo ubuyobozi bwite bwa leta buvuga ndetse ugahita wibaza se ibi bintu urabikora uwe mu gihugu cyandi ugasanga ubwabyo biratera abantu bwaho bituma batabiri bivuge kuko iyo urebye uyu munsi itorero rya Kristo ikitwa ubukristo cyamaze kwivanga n'ubuyobozi bwite bwa leta kugeza ubwo rwose bisa nko kugabana no kugabana akavuga ati ntacyo wewe uyoboye hano uzajya ubara muri ubu buryo no kutubiye muri buno buryo mu bwumvikane hanyuma njyewe ngiye muri buno buryo bampaye kuyobora ariko amategeko mpawe na nyirabyo asanze uri bunsimbore sinzi niba nkura shift urumva bamwe bamara nk'abakora ku manywa ndakamera nk'abakora ninjoro ukoze ku manywa afite amategeko ashyiriweho sinzi uyamushyiriyeho nukoze ninjoro afite amategeko ashyiriweho kandi ayo mategeko biraravuguruzanya mu gukora shift biraza kugenda gute buriya wowe wakoze amanywa nanjye nkaza nkora ijoro muri make ndaza ntangiriraho warugereje yego ndumva ariko bimeze yego ninsa ntangiriraho warugereje bishatse kuvuga ngo umurongo numwe kereka wowe nuza ukadeviya kandi nudeviya na ukurikije aho watangiriye naho ngengereje uza kudukosora cyangwa se manager wacu naza wowe kuko utigeze udeviya araguhemba neza ariko nge nangeraho arashyiraho akabazo wowe rero niki cyakumaza ubwo bagituma izo mpungenge eshatu narimvuze mbere ya shift uzirenga kuko nkuko bivuze nta we ntabyo atinya nyamara biriho ese nuko ntacyo uhomba kuko nanone akanaje kukabona nk'ikibazo gikomeye uko abantu bagira byinshi bahomba niko barushaho kubirinda uko abantu babayeho ntabyo bahomba n'ubundi
uraza kwihangana nabaye narezwe ngiwe mu byumba by'amasengesho. Yego nta kibazo. Niho hantu uzasanga umuntu Imana imutuma ibintu byo kuburira abantu ntavuge cyane impamvu y'imbuzi ahaga akavuga ingaruka. Yego ukumva ingaruka nizo ameze nk'uwishimiye. Akavuga bati nenewe iminsi 40 murarimbuka. Murarimbuka mwese nkuko mwabidukoze kuko nubundi we ntakiri muri nene we ari buhome. Imana yavuga umuhini izo ni mvugo zageze zikoreshwa mu myaka itambutse ndabizi ntagira unterebuye. Imana yavuga iti muhini ukamera ukabwira abantu ko nkuhamagara ngo uzuba kubite. Yego. Ahubwo ngo bahamagarire kwihana kwa ngo birinde uwo muhini. Yego. Ariko iyo wa muhanuzi wahanuraga bene ibyo bintu yamaze gukira. Imana imudimbiyemo niko bivugwa akamara kubaka amazu afite imishinga atangiye kugira ibintu by'imishinga panga by'imyaka myinshi. Imana imubwiye bene ubwo buhanuzi ntago buhanura gutyo. Ashaka kujya kusenya akabati Imana ibintu bikureho ndetse ashaka no kuvuga ati cyangwa akahita avuga ati ibisi Imana ibivuze kuko naga Imana yavuga bene ibi aho kuko nyine turi mu iterambere turimo turajya imbere kandi hari ibyo yatuvuzeho. Ntabwo wowe waba uvuze ibingi byo kuvuga ati Imana iraje yiyomorere mwe byarabananiye kandi iraje batera inzoka z'impirizi barye kubera ko ntacyo wumva uzahomba muri iyo projet yo kuribwa n'inzoka. Inzoka nizitera abantu ntago zizakurya wowe ibintu bisa gutyo. Watangiye umbaza ngo niki cyatumye nshuro ubwoba ku buryo navuga ukuri nkuko kuri. Imana impamagara yahombeje bimwe mu byo nari mfite. Ndibuka gihe kimwe ntabwo dutandukiriye turacyari mu ijambo nashatse amafaranga atarayungurije arayanjye bwite ndavuga reka mbanze njye gusenga nsaba uburinzi. Numvaga nshaka kujya kurangura ibitenge muri Congo niwo mugambi nari mfite. Icyo ni icya mbere njye ibyumba gusenga mpageze ari ku cyumweru mvuye materaniro numva ni byiza yuko njya kubaza amakuru Imana kandi irayama. Mpageze ako kanya Imana yohereje umukecuru uturutse mu nkambi araza arambwira ngo ndagutuma kuburira abantu ukajya mu bitenge. Imana irambwira ngo utwo dufaranga nari mfite amafaranga ari mu 500 wiyegereze neza mikoro rwose. Arangije arambwira ngo utwo dufaranga ndaje ntuyoyore tuzashira nta nicyo tukugejejeho twarayoyotse na bya bitenge ntabigezeho. Icya kabiri ubwo nari ndimo gukomeza kwirwanirira no kumva nagerageza imbaraga zanjye nk'uko ziri nka zikoresha nka zibyaza umusaruro njya mu kazi runaka ahantu ku muyobozi abashe kuvuga. Noneho mpageze ndumva narakoze igihe cy'umwaka Imana intumaho abantu barenze batatu. Ndibuka wa gatatu yamamagaye kuri telefoni arambwira ngo mbwirira Rusi nawe mperutse kurokora urupfu ejo bundi unteye umugongo. Ubwo urupfu yarunkuyemo 2010 nibwo naruvuyemo irambwira ngo mumbwire ngo nawe ko byari 2015 nibwo nakoraga akazi nta kibazo nari mfite nari mfite ubuzima bwiza irambwira ngo genda uburire ubwoko bwanjye gerekaho ijambo rikomeye irambwira ngo umunsi wacuye inyuma y'icyo mvuze nzakwica ntakuburiye. Nicyo cyamaze ubwoba. Nubwo uwamazwe ubwoba ni gitutu cyangwa ni imbaraga z'Imana zigutuze. Hari abantu rero icyo uko gutugwa n'Imana bitakibamo bavuye bene aho hantu haba baraharenze. Baraharenze bageze kuri. Yego. Uyu munsi wa none nta bintu uba wumva wowe kuko dufite abantu uyu munsi Imana ibigira akantu gato akakibyibushya akakigira kinini cyangwa se yanabwiye ibintu binini akabipfobya akabigira bito.
bitewe n'impamvu nyinshi kandi ibi nakubwiye ni kimwe mu bibazo nyine biriho kandi bikomeye pe bikomeye biri gutuma abantu Imana ibabwira kuko harane abantu babona ko babibyaza umusaruro yego Imana ikubwiye ijambo rimwe ugatongera hirya kabiri wari byaza ibintu binini noneho kandi nyuma byazavama kantu kuko Pawulo abantu yavuze kera ibaze yandika aravuga ngo harabona atekeje ko kubaha Imana rubyo ko kuronka indamu iyo bigeze kuri iyo sisha wowe bitekerezaho gute bigezeho ngaho rero jewe wenda nahamagawe numva nshaka kuri umutima w'Imana uri muri jewe ugambire kurokora abantu benshi bari mu byaha bakavayo cyane ko mu buzima ubundi numvaga nabwiriza mu matorero ariko kugera aha ngaha nago nigeze nkunda social media oya Imana ijya kumpere ima iri jambo cyangwa se ima message irambwiye ngo ntago iyimpaye kugira ngo nyitambutse mu rusengero irambwira ngo irashaka ko ikwira ku isi yose ndumva ngiye kumara hafi nk'imyaka nk'icyenda ndi umuvuga butumwa cyangwa se umunyamasengesho cyangwa se umuhanuzi byose ariko mu buzima bwanjye ntago njya nkunda kumva ngo wowe pafiri umenye kumenywa n'Imana bima agaciro kuruta kwe kumenya wowe ubasha kumenya rimwe na rimwe ukanamenya nabi ariko Imana imenye imenya neza bishatse ngo ukuri kwanjye Imana irakumenya kandi kumenye bimbera byiza kuruta ko wowe wahura n'undi muntu akakubwira ati buri arusi ameze gutya na gutya oya amakuru y'ijuru arutaye mwisi kuko agira agaciro k'ubugingo rusi tuzaganira neza undi munsi utari uyu ariko mbere yo kusenga nagira ngo mfata akanya wongere wibutse abadukurikiye ubibutseho gatoya intego nyamukuru y'uyu mwanya kwa turimo wose hanyuma ubone gusenga urakoze ya intego nyamukuru cyangwa se intego y'ijambo twasomye ku gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya wenda nasubiramo rivuga ngo ni mu bice 8 n'umurongo wa 17 n'uwa 18 haravuga ngo Imana igiye guhinyuza abavuzi bavuye ibyaha babica hejuru muri make abantu bomoye inguma cyangwa se bomora ibisebe badashaka kureba ikirimo imbere ikindi cya kabiri abantu ntaga bashyize ukuri nk'uko kuri mu mitima yabo ahubwo barorushe kubwo indamu z'imibiri ntaga navuga ko ari izo mutima kuko ibyo umutima ukunda nibyo Imana ishaka numvaga aricyo navugaho kandi buri umwe wese aharanire gukoresha kuri nk'uko kuri muri uwe cya kabiri ibyiza twarahamagawe cyane ko yenda tutahamagawe bimwe twamagaye bitandukanye ariko nkwifurije kugira ukuri cya kabiri nkwifurije kutorosa kuko iteka ubasha korose cyorose kikazakuvumbukana numenye icyo ari cyo numvaga ari cyo nababwira nyuma yaho tugasenga ndumva twasenga tukirageza Imana n'abari hirya ndetse na kuri reka twinginga Uwiteka Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti we wahamagaye inyenyeri ukazita amazina wanditse mu gitabo kibyahishuwe bice bitatu avuga ngo uwera kandi ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntihagire ukinga ushatse kuvuga ni wowe ukinga
ntagira ukingura, ni wowe ukingura, ntagira ukinga. Kakanya twishyize mu maboko yawe, kuko ari wowe utubumbatije kandi ukatumenya. Aya masaha, icyo umwuka ahumekeye muri twebwe, mwami wanjye Yesu, turakivuze, yerekeresha ibimenyetso n'ibitangaza, kandi usohoze kwera mu mitima y'abaguteze amatwi, kugira ngo babashe guhembuka. Maze uwumva yumvire, kandi uwakiriye nawe, washe kumusanga kugira ngo umwihumure ry'umutima abashe kugubwa neza. Dusengeye isi yose, Mana ishimwe, kugira ngo ikumve, nimara kukumva, ikumvire. Turasabye kugira ngo uruhure abari barushye, imitima ifite intimba uyomore, ifite ibikomere uyikize, ibabaye uyinezeze, ibuze inzira uyicire inzira, urumwe wese mu ruhande rwe akubonemo igisubizo. Urakoze Kristo, turagushimiye kukoze imirimo myiza muri twebwe, mubera bose batu. Shadomene kita fosi kita bo fosi edia. Ugize neza, turagushimiye kuko uri mwiza, icyubahiro n'ikibi cyawe none iteka ryose ni mu izina rya Yesu nsenze nizeye. Amen.